kanongera mbasuhuza cyane kandi bifuriza ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV show muri abantu beza cyane mwese mukomeza kudukurikira bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese mukurikira ibiganiro byacu turabasuhuje cyane kandi nanabifuriza ibihe byiza cyane mbaye ikaze rero nanone mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ni kiganiro tugiye kuganiramo nanone twadu tips tudufasha gukomeza twubaka urukundo rwacu rurushaho kuba rwiza uyu munsi ibyo tugiye kurebera hamwe ngiye kwibanda ku bantu bari muri copinage ku bantu bari muri fiançailles no tugiye kwibandaho ibintu ngiye kubaganiriza uyu munsi kubera yuko bura nimba ari ikintu cyambere kigora no gufata decision y'umuntu muzabana no gufata decision kuvuga ngo ngiye kubana na kanaka iyo wamaze kubona rero uwo muntu uba waranyuze mu bintu byinshi cyane waranyuze mu bantu benshi batandukanye kugira ngo ubashe gufata umwe none uvuge ngo uyu muntu niwe none nifuza ko tuzabana rero uwo muntu bifuza ko muzabana ibyo tugiye kuganiraho uyu munsi muri ba bantu bose wabonye muri ba bantu bose baguciye imbere ariko ukabasha kuvuga ngo uyu nguyu niwe noneho mbona ko twakakwiye kuzabana hari bimwe mu bibazo ngiye kukubwira wakagombye kumubaza mbere yuko mufata uwo mwanzuro ko kubana. Nkuko nari maze kwibabwira rero uyu munsi ugiye kuganira ngiye kwibanda ku bantu bari muri copinage ku bantu bari muri fiançailles no tugiye kwibandaho ibintu ngiye kubaganiriza uyu munsi kubera yuko bura nimba ari ikintu cyambere kigora no gufata decision y'umuntu muzabana no gufata decision kuvuga ngo ngiye kubana na kanaka iyo wamaze kubona rero uwo muntu uba waranyuze mu bintu byinshi cyane waranyuze mu bantu benshi batandukanye kugira ngo ubashe gufata umwe none uvuge ngo uyu muntu niwe none nifuza ko tuzabana rero uwo muntu bifuza ko muzabana ibyo tugiye kuganiraho uyu munsi muri ba bantu bose wabonye muri ba bantu bose baguciye imbere ariko ukabasha kuvuga ngo uyu nguyu niwe noneho mbona ko twakakwiye kuzabana hari bimwe mu bibazo ngiye kukubwira wakagombye kumubaza mbere yuko mufata uwo mwanzuro ko kubana kugira ngo banze umenye nimba koko mu by'ukuri ari umuntu ukwiriye ni icyemezo gikomeye cy'ubuzima bwawe ugiye gufata decision yo kuvuga ngo ngiye kubana na kanaka ntabwo ari ikintu cyoroshye gufata decision yo kuvuga ngo ngiye gukora ubukwe ngiye gukora urugo n'undi muntu ngiye kuva iwacu ngiye kuva mu bavandimwe ngiye kuva mu nshuti mu babyeyi hanyuma ngende ngiye kubana na kanaka n'umuntu tutareranywe n'umuntu tutakuranye n'umuntu tutaziranye habe namba mwamenyanye mukuze urumva ntabwo ari decision yoroshye ntabwo ari umwanzuro woroshye niyo mpamvu uba ugomba kubanza kumenya bimwe na bimwe kugira ngo nyine ubone ko gufata uwo mwanzuro w'ubuzima bwawe kubera yuko iyo ufashe neza yo ubikinyemo nyine birangira ufashe umwanzuro utakagombye ugafata umwanzuro mubi kandi mu by'ukuri ugomba gufata umwanzuro mwiza iyo uza kuza kwitonda uyu munsi rero murumva yuko ibintu tugiye kuganiraho ni bimwe mu bishobora kukwereka cyangwa se bimwe mu bibazo wakagombye kubanza kubaza umuparteneri wawe umuntu mugiye kubana uwo muntu utekereza ko mugiye kubana bimwe mu bibazo wakagombye kubanza kumubaza kugira ngo wumve koko ko ari umuntu mukwiriye gufatana umwanzuro wo gukomezanya urugendo rw'ubuzima bwanyu bw'ahazaza ikibazo cya mbere wakagombye kubaza mbere yuko ukora ubukwe cyangwa se mbere yuko wiyangaje kubana n'umuntu runaka no kubanza kumubaza kubera iki unkunda kandi kubera iki wifuza kuzarambana kuzagumana ubuzima bwanjye bwose nawe iki kibazo kirakomeye cyane kubera yuko abakubwira inshuro nyinshi ko gukunda sibyo kandi abakubwira yuko yifuza kuzagumana nawe ubuzima bwawe bwose ubuzima bwe bwose yifuza kuzabumarana nawe yifuza kuzabumara ari kumwe nawe ariko ni byiza ko ubimubaza urabona amaso ku maso muri kumwe mwicaranye kumaza kubera icyo unkunda kandi kubera icyo wifuza kuzagumana ubuzima bwanjye bwose nawe ibisubiza gusubiza nibyo bituma nyine ugenda koko umenya ngo nibyo uyu muntu koko arankunda ntabwo nkunda juste wenda kubera yuko mfite isura nziza kubera ko nambara neza ubwo wenda akunda njyewe akunda uri muri njyewe akunda character yanjye akunda imico akunda imyitwarire akunda njyewe w'indani kurusha uko akunda njyewe w'inyuma icyo kibazo iyo kimubajije ugasanga rero ni wa wundi wenda uri buze kukubwira nkunda ukuntu useka nkunda ukuntu ureba nkunda ukuntu ugenda nkunda ukuntu wambara mbona uri umusirimu ibyo ntabwo ari byo byubaka urugo sibyo se
ibyo ni agace gato cyane mu bintu bishobora gutuma urugo rwawe rukomera kurusha uko yaba ari wa muntu kuko warebye bya bindi by'imbere. Rero nimba ari umuntu ubajije ikibazo nk'icyo ngicyo, nibaza yuko ibyo ukeneye kubanza kumenya mu by'ukuri ni iyihe mpamvu nyine kuko agukunda, ni iyihe mpamvu yumva azakomeye yifuza kuzagumana nawe, kuko ntabwo ari umuntu mugiye kubana umunsi umwe ngo ejo mutandukanye. Oya, ni umuntu mwifuza ko mugiye kubana ubuzima bwanyu bwose. Niyo mpamvu rero ugomba kubanza kumubaza icyo kibazo, ni iyihe mpamvu unkunda kandi ni iyihe mpamvu wifuza gukomeza kugumana nanjye ubuzima bwacu bwose. Icyo kibazo cyazagusubiza bizatuma wumva uwo ari we nyine, bizatuma umenya uwo muntu mu by'ukuri, bizatuma wumva ibyo akunda kuri wowe n'impamvu nyine agukunda, n'impamvu koko wifuza kugumana nawe. Numva ari ibintu bifatika, urabyumva nyine uhita ufatiraho ukomerezeho, wumve koko ko ari umuntu nyine ukwiriye kubana nawe, ko ari umuntu ukumerita, ari umuntu ugukwiye. Icya kabiri ugomba kubanza kubaza mbere yuko wishora muri mariage cyangwa se uvuga ngo ngiye kubana n'umuntu, no kubanza kumenya uwo muntu wawe, uwo muntu mukundana, umubano we na famiye ye, umubano we n'umuryango we. Umuryango wawe ufata ati, ese ni inshuti ze? Ese ubundi afite abantu bavukana bangahe? Birababaje kuba hari umuntu ushobora gukundana n'umuntu akibwira yuko wenda ngo bazabana, murimo murapanga imishinga yo kubana, ako mu by'ukuri ntimunaziranye, ntimuzi umukopine wanjye avukana n'abantu bangahe? Ese afite ababyeyi? Umukope wanjye avukana n'abantu bangahe? Ese afite ababyeyi? Babanye bate? Nimba bafite, barakundana ntibakundana? Ese bafite agaciro ki mu buzima bwe? Abo bantu nindamuka ngeze mu rugo bizagenda gute? Tuzabana gute njyewe nabo? Bazambanira gute njye nzababanira gute? Ukabanza ukamubaza, ukinjiramo indani, ukamenya neza amateka yo mu muryango we, agufungukira bikubwire byose. Kubera ko natabikubwira mbere yuko mukora ubukwe, nyuma nimugera mu rugo bizagucanga, bizakubana ibibazo. Urumva, mubanze muganire ku mubano wawe na famiye yawe, muganire ku mubano wa famiye y'uwo nimba ari umukope wawe, nimba ari umufiance wawe, nimba ari umukopine wawe, nimba ari urabyumva, uwo ari we wese ubanze muganire, mubanze mumenye mu by'ukuri umubano we n'umuryango we umeze gute. Barakundana? Nimba bakundana ku ruhe rugero? Ese bimeze gute ubundi? Urabyumva, ibyo bibazo byose nyine ubyinjiremo indani, hanyuma umubaze nanone nimba babanye gute. Ese ni abantu biteguye ko wenda bazaza no kuba mu rugo rwawe nimumara kubana? Ese wenda ni abantu nyine umenye buri kantu ako ariko kose kareba umuryango we, ubimukuyeho, utabikuye mu yandi utabikuye ahandi, utagiye gushakisha amakuru hirya no hino, ubimubajije nibaza yuko azabikubwira koko nimba gukunda. Icyo ni ikibazo wakagombye kwibaza gikomeye cyane mbere yuko ufata decision yo kubana n'umuntu runaka. Kuko iki ngiki akenshi nicyo kintu usanga nk'abantu bagera mu rugo ugasanga abantu ibintu bimwe n'imwe byatangiye kubacanga. Arimo aravuga ngo ntabwo nari mbizi yuko wenda mama wawe azaza kuba mu rugo rwacu. Urabyumva, bigatangira kuba ibibazo bikomeye cyane mu buzima bwanyu, kubera ko mutigeze mufata umwanya wo kubiganiraho mbere. Muvuge muti ariko se wenda buri hagize nk'umubyeyi wacu, niba mufite amahirwe mukaba mubafite, hagize nk'umubyeyi wacu umwe ukenera kubana natwe, ese twiteguye kuba twamwakira mu rugo? Kuko birashoboka. Ni ibintu rero mwakagombye kubanza mukaganira mbere yuko mubana, kugira ngo nimubana bitazajya bigenda bimera nk'ibikwituraho. Urabyumva? Nibwo byiza rero kugira ngo ubashe kuzirinda nyine ibintu bizaza ubutaha, bizaza ahazaza hanyu, bizaza nyine ari ibintu bije kuza kubasenya, aho kugira ngo bize ari bije kububaka. Ni byiza rero kwitoza kubaza ibibazo nk'ibi ngibi mbere yuko ufata icyo cyemezo cyo kubana n'umuntu. Icyo ni icya kabiri nababwiraga. Icya gatatu ni ukubanza ukamubaza uti ni izihe ntego zawe muri relation yacu, mu rukundo rwacu, mu mubano wacu, kandi biteguye kuzirwanirira gute, byaba ari nonaha ndetse n'ahazaza. Igisubiza guhaye nicyo gituma ubasha kumenya mu by'ukuri agaciro urukundo rwanyu, agaciro umubano wanyu ufite mu maso h'uwo mu partenaire wawe. Iki ni ikibazo cyiza cyane gituma ubasha kumenya mu by'ukuri mugenzi wawe, ukabasha kumenya intego afite ku rukundo rwanyu. Ese ni umuntu ushaka kururwanirira? Ubundi afite izihe gahunda kuri rwo? Nimumara kugera muri wese undi bwo bizagenda gute? Mufite nyine izihe ntego? Mufite
gahunda yanyu iteye ite cyangwa no gukundana gusa biri aho ngaho ubundi bikara gahunda intego ufite ku rukundo rwanyu niziye kandi ziteye gute kandi zizakurikizwa gute witeguye kuzirwanirira gute cyo nacyo ni ikibazo cyiza cyane wakagombye kubaza umuntu mukundana cyangwa se umuntu mwifuza kuzabana ukakimubaza ariko mbere yuko mubana ibyo turimo kuganiraho aha ngaha mbibutse ko ari bimwe mu bintu wakagombye kubaza mbere yuko winjira muri mariage winjira mu mubano n'umuntu wamaze gukundana nawe yego ni byiza ariko nanone mbere yo kubana kuko kubana ni ikindi n'iyindi etape y'ubuzima ugiye gufata kandi ikomeye cyane rero niyo mpamvu ugomba kuyitondera no gufata decision zayo zose wabanje kubitekerezaho nta muntu n'umwe ugusunitse nta muntu n'umwe ugushyizeho igitutu icyo ari cyo cyose ni decision ugomba gufata wowe ubwawe icyakane rero kuko ndimo kwibabwira no kumenya no kubanza ukamubaza witeguye kuzabarwanirira witeguye kuba ufite ubushake bwo kuzabasha kurwanirira urukundo rwacu no mu gihe ibintu bitazaba bigenda neza kubera yuko ntago kubana cyangwa se ntago mariage nyine ari buri gihe hari amata n'ubuki reka da hari igihe byanga hari igihe bitagenda neza hari igihe mudaseka hari igihe murakara wakagombye kwanza kumubaza rero nimba kuko ari umuntu witeguye kuzarwanirira witeguye kuzarwana ishyaka kuzarwana kuzabirwanirira yuko no mu gihe mutameze neza atari umuntu uzivumbura ngo agende yakureke cyangwa se atari umuntu uzahita uvuga ngo nagende muri mariage ibyo umuntu abivuza barimo guhimana kandi none se kuki uhimana n'umuntu mubana gute mu bwana kandi ntabwo wakagombye gukora mariage umwana wakagombye kwikora nyine ko kumaze gukura mu mutwe nta mpamvu yo kuvuga ngo nawe nabikore natabikora ibyo biramureba oya iyo ni imikino ikinwa n'abantu bakiri abana donc iyo mukiri abana nibwo mukuru neza muvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko iyo mwageze mu rugo ibyo bintu mugomba kubishyira ku ruhande noneho mukicara mugashyira umupira hasi mukagira umuco n'umutima wo guhora muganira kuri buri kintu icyo ari cyo cyose haba ari mu bihe byiza ndetse no mu bihe bibi rero iki kibazo ni ikintu wakagombye kumubaza bwa mbere rwose mbere yuko mwimariya mbere yuko mufata umwanzuro wo kubana nimba yiteguye kuzajya aganira cyangwa se kuvuga ku byiza n'ibibi kuzabasha kurwana no mu gihe mutari mu bihe byiza mutari muri ya mata n'ubuki twavuze mu gihe muri mu bihe bidasanzwe urabyumva akaba ari umuntu koko witeguye kubiganiraho no kubasha kubirwanira kugira ngo abitsinde abirwanye ntibize kuza kubicira umubano kubera yuko nubwo ntago mushobora kubisimuka kubera ko uko byagenda kose niyo abantu baba babanye neza gute ntago bashobora kubura rimwe na rimwe ibintu batumvikanaho sibyo rero ukeneye kumenya nimba koko igihe muzamufite ibintu mutumvikanaho azaba afite ubushake bwo kubasha kurwana kugira ngo ibyo bintu biveho ni byiza kubibaza hakiri kare mbere yuko winjira muri mariage icya gatanu ukwiye kubanza kubaza mbere yuko winjira muri mariage no kubanza kumubaza nimba ari umuntu witeguye kuzakomeza kuzana ibyishimo n'umunezero n'urukundo bwa buzima nyine kuzana ibintu nabuzwe no bisobanura neza kugumana iyo affection iyo care n'ubundi yaguhaga urabona ari ukuntu wenda abantu bakiri nk'aba fiancé cyangwa muri copinage bafite udusurprise gukorera bafite utuntu twiza cyane gukorera bafite udukadaguha twa buri munsi bafite nyine noneho mwagera mu rugo ugasanga ibyo bintu byose birasinziriye ibyo bintu rero ukwiye kubanza kwimubaza mbere yuko mwinjira mu rugo mu by'ukuri ibi bintu nkorera no kunyampression kugira ngo nkunde mbe umugore wawe no kunyampression kugira ngo nkunde mbe umugabo wawe cyangwa urimo urabikora juste kwa ko bikurimo ese witeguye kuzakomeza ukabinkorera n'igihe tuzaturi kumwe cyangwa bizarangirira ahangaha bya bindi abantu bavuga ngo ngo mwageze mu rugo nyine ngo mu mwakagombye guhitamo bihagarika ngo kubera yuko icyo narwaniriraga mba namaze kukibona barakubeshye ntabwo ari byo ntabwo icyo barwaniraga bamaze kukibona iki kintu ngiye buri munsi ndakivuga ntabwo ari byo ntabwo ukwiye kurekura ngo uregeze ngo nukwera yuko wamaze kugera mu rugo cyangwa wamaze kugeza umuntu mu rugo ukwiye n'ubundi gukomeza kurwuhira urwo rukundo rwanyu nutarwuhira ruzuma nirwuma se nyine urumva bizabyara ikizi nta kindi rero wakagombye kubimubaza mbere yuko mwinjira mu rugo ukamubaza uti mu by'ukuri ibi bintu urimo kunkorera
ndabibona urankunda unyereka urukundo mu buryo bwose bushoboka unyereka ibyiza byose mu buryo bwose bushoboka ariko se mu by'ukuri witeguye kuzabikomeza nitugera mu rugo hanyuma icyo gihe igisubizo azaguha nagera mu rugo akabihindura uzabimusubiriramo kandi ubundi nta muntu wakagombye guhindura ijambo yavuze nta muntu wakagombye kwica isezerano yahaye undi cyane cyane isezerano yahaye umuntu mukundana wakagombye kurigumaho ukarigumana ku mutima ukaba ibintu ariko nabisezeranyije umukunzi wanjye ntabwo ngomba kubihindura icyo rero nacyo uzakiteho uzakibaze mbere yuko winjira muri mariage icya gatandatu ngiye kubabwira nuko wakagombye kwitaho mu kubaza mbere yuko winjira muri mariage yawe mbere yuko ufata icyemezo cyo kubana n'umuntu runaka no kumubaza wifuza kuba wifuza kuzaba umubyeyi umeze gute wifuza kuzaba umubyeyi ubundi kwanza wifuza kuzagira abana kubera ko hari abantu bataba babyifuza hari abantu badashaka kubyara abana ariko kubyara akaba atari yo objective donc atari cyo ntego yabo nkuru atari yo ntego nyamukuru kuri bo wakagombye rero kubanza kwibaza umuparteneri wawe wakagombye kubanza kumubaza nimba yifuza kugira abana wakagombye kumubaza nimba yifuza kubagira mu gihe kingana iki yifuza kugira ese yifuza ko nagera n'umugera mu rugo muzahita mubyara ibyo bintu mwakagombye kubiganiraho mbere apana kugira mu rugo bigahita bibaguriraho bigahita bibagwaho cyangwa se mugashiduka byana babayeho mbere yuko mubana kandi ari ibintu mutigeze mu by'ukuri muganira kubera ko akenshi abantu bibayeho bituma ubuzima bwabo butagenda neza nk'uko babwifuza mwakagombye rero kubanza kuganira kuri ibyo bintu byose mwifuza kubagira mu kihe gihe mwifuza ko mubanza mukamarana imyaka ingahe muri kumwe mwifuza se ko mugomba kubanza mukigera mu rugo aricyo kintu muhita muheraho mwifuza ko mbese mukabanza mukabazanya ibibazo nk'ibyo ngibyo ibyo bibazo byose byerekeranye no kugira abana mwifuza se kuba wenda igihe mutaba mwabashije kubabona mufite ubushobozi bwo kuba cyangwa se niyo mitima yo kubasha kuvuga ngo reka twadopte tuzana undi mwana tubashe kumurera mu rugo rwacu mukabanza mukabiganiraho mbere yuko mubana mukavuga muti ese ubundi turamutse tugeze mu rugo bikanga ntibikunde byagenda gute twakwadopta twashaka abana bo muri famille tukabarera twashaka abandi mukabanza mukabazanya ibibazo nk'ibyo ngibyo cyangwa se twakoresha n'ama examen yandi atuma abantu bashobora za IVF n'ibindi bizamini bitandukanye ushobora gutuma abantu babasha kubona urubyaro mbese ibibazo nk'ibyo ngibyo mukabanza mukabyibazaho mbere yuko mwinjira mu rugo kugira ngo bitazabagaho mukigera mu rugo mukabirwa bikabacanga mukabura ibyo mufata n'ibyo mureka ni byiza rero yuko ibibazo nk'ibyo ngibyo byose mubyitaho mukabibazanya mbere yuko mukora mariage hari n'ibindi bibazo byinshi cyane bishobora kubazanya mbere yuko nyine mwinjira muri icyo gikorwa cyo kubana nk'umugore n'umugabo nababwe ko ni decision ikomeye y'ubuzima ni decision umuntu wese yakagombye kubanza gupfukama agasenga akabaza Imana mbese ni decision ikomeye nta muntu n'umwe akagombye kugushyiraho pressure kuvuga ngo igihe cyawe cyarenze igihe cyageze igihe cyo bari abantu babashyiraho pressure byo mabwira mutuze mubanze mwubake izanyu hanyuma natwe mutureke tuzubaka izacu tuzabona igihe cyacu cyo kugira ngo tubikore ubanze wicare utuze utekane muri wowe uvuge koko iki nicyo gihe cyane cyo gukora ubukwe nicyo gihe cyanjye uyu muntu turi kumwe se koko niwe nimba ari we ibi bibazo nakagombye kwa narabimubajije kugira ngo nkufirime koko ari we ibyo nguhaye ni bikeya muri byinshi wenda ushobora kubasha kumubaza kugira ngo ubashe kumenya uwo ari we ugomba kwanza kumenya ibyo akunda ibyo yanga uburyo ushobora kumufashamo mu gihe ababaye urabyumva uburyo ushobora gutuma stress afite irangira mu gihe afite akavuyo k'ibintu byinshi wenda mu mutwe mu gihe afite akazi kenshi n'ubuhe buryo nagufashamo kugira ngo uruhuke n'ubuhe buryo nagufasha mu gihe warakaye n'ubuhe buryo nagufasha mu gihe wishimye n'iki nakora kugira ngo useke n'iki nakora kugira ngo nimba ari wababaye wongere useke urabyumva ibyo ni ibibazo byose bito ugomba kugenda ubaza ntuvuge ngo tutubazo turoroshye ngo dutoya ngo ngo se simbizi ntabwo bizi ko ntabwo uri we ugomba kubimubaza kugira ngo ubimenye kandi ntabwo uzamenya ukuri bumushimisha utabashije kumenya mu by'ukuri kimushimisha ntabwo uzamenya nimba wamubabaje kwa kutazi bimubabaza kubera ko utabashije kumubaza utwo tubazo twose utwo wita ko ari dutoya ntabwo ari duto kubera ko nta kintu gitoya muri mariage kibaho buri kintu cyose gishobora kugira igisobanuro
rero ibi bimwe mu bibazo nabateguriye ariko nawe ushobora gusanga hari ibindi bitandukanye ushobora kubanza kubaza kugira ngo wumve koko yuko uwo muntu ari we the right person, ko ari we muntu nyine koko ukuri mwakagombye kuba mugomba gukorana mugomba kubana nk'umugore n'umugabo. Mwakoze kubana natwe, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mwibuke gukomeza gukanda like, share ndetse na subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikomeza bibagereho umunsi ku munsi. Bye.